Muvunyi. Byabaye ibintu bikomeye. Cyakoze numvisha ibintu ndumirwa kare. Ngo bamvuze ko yagiye, ngo niba ari gutegura match ya Ngo yafashe ya Marine, ngo ubwo rero afata yakinaga. ngo afata abantu, ngo Ubwo rero abajyana ngo yakinaga mikino umva uburemere bifite, nanjye nabyumvishe numva vraiment nkozwe n'isoni. Noneho- Ngo ubwo rero yakinaga na Rutsiro, ngo Muvunyi yabujije ngo abasaza ngo kujya kureba match, ngo abajyana mu Kinigi muri hoteli, ngo ajya kuba, ngo bajya kunywa amashampanye, ngo barimo gushungera ngo kuri televiziyo ngo arebe ko ngo Marine iri butsinde ngo Rayon, ngo bahite baserebura, noneho ngo Tadeyo bamutege na derby, ngo bazahite babona uko bamubirandura. Ngo yabajyanye muri hoteli yo mu Kinigi. Ewana, ngo yabujije kujya kuri stade, ngo abajyana muri hoteli. Evan, ngo yahamagaye muri RBA aravuga ati: "Ibyo bintu Diva afite akazi. byavugiwe kuri radiyo y'igihugu Kanya no kototera hoteli ye. Bidakurikiranwe ngo bigaragarizwe ibimenyetso, sinjya mvuga maze." No kototera "Natinye no hoteli. kujya kuri stade kugira ngo ncunge izina ryanjye." Ubu noneho Niba niba binjira n'iwanjye. Aje nk'intare ya Ngo arabagumura, ngo arabagumura, ngo bashungera, ngo bifuza ko ngo Marine itsinda. Yavuze ati- Bavuze ngo imboga ivuye mu kibira. Ngo ntabwo bigarukira. Oya, kugeza naho kunyega ngo prime, ngo abantu b'abagabo ngo gutanga miliyoni 3 za prime, ariko ngo 200,000, ngo Muvunyi ngo no gutanga 200,000 ngo nka prime. Ariko uzi ko ayo mafaranga yatanga buri weekend, ikipe iramutse itsinze match enye mu kwezi, ibyo 800,000, si byari 800? Niba atanga 200 kuri prime buri munsi, ekipe itsinze match enye mu kwezi ikina, abatanze 800,000. Ayo ni amafaranga bita make, ngo udufaranga. None se ubundi Wowe uburenganzira- atayatanze? Hari itegeko se? Hari igihano. Uretse ngo kuri derby ubu ngubu, Hari n'ikintu ubu twibagirwa. kubera kubasebya, abantu batanga prime kubera kubasenya gutyo n'ababigizemo uruhare, kuko ni abayobozi ba Rayon Sport. Iyo groupe bahise ntabwo banze gutanga prime ya derby, kandi abakinnyi barasabye 400,000, ati: "Muve kuri 200, muve ku ry'itanu, Ahise baraka. kuri derby muduhe 400." Ngo Tadeyo, niba ukoresha abanyamakuru kujya gusebya Kujya gusebya abandi, ngo turi gutanga Muvunyi aravuga ati kuko abo hataragaragara. banyamakuru nubwo Ubu banze nubwo gutanga prime nubwo nabikurikiye, urumva mu mujyi wo kuvuga ngo hari ibyo babwirwa cyane. bafashe uruhande. Nimusenyure uruhande rundi. Ubu Rayon Sport yitwa ko ari Rayon ya Tadeyo na Rayon ya Muvunyi, niko bifatwa. Senya uruhande rutari kuri Tadeyo. Cyane. Urumva ti niba maze guhera kuri Rayon Day guhunga ibitutsi, guhunga izo nduru, nigiriye ku ruhande. Ntawe mvugisha, ntawe ibintu byawe. Unsabye amafaranga ndayamuha, ariko kugira ngo mporoteje izina ryanjye nagiye ku ruhande. Niba rero Business bigezaho nayizamo. Njyana abantu muri hoteli yanjye kwishimira ko itsindwa, ibyo bitabonewe ibimenyetso ntabwo bihagarara. Urumva? Ariko igihe icyo mbivugiye ni iki? Pasiteri Barora. Ngo yarabafasha abasaza bose bajyana ngo bayishungeraga kuri TV, ngo bari kuri champagne, ngo za Moët. Ngo bavuga bati: "Marine kubita umuntu, noneho APR izakubite kuri derby turebe uko Tadeyo areba." Bivugirwa kuri Umuntu atanga prime buri munsi ekipe yatsinze. Bivugirwa kuri radiyo Rukumbi. Radiyo, urumva icyo nabivugiraga? Kera yari Rukumbi, ibintu nk'ibyo byaraziraga, ntibyari gushoboka. Icyo Wari uzi ko ibintu nabivugiraga. byabaye se? Ndabizi. Abana Narabyumvise. babibonye babikase kuri YouTube, abantu Nubwo babona- Mushiki wanjye numvise ariwe wabivuze, niyo mpamvu nirinze kubivugaho, ari ashaka kubeshya rimwe. Oya, ntabwo turimo tubijija ko ari byo cyangwa atari byo. Ashobora kuba afite Niyo amakuru. mpamvu rwose Icyo nirinze kugira icyo mbivugaho icyo uyu munsi. mbivugiye ni uko Iyo Ko kirinze kugira icyo bivugaho. Inshuti yanjye yabivuze. Ku yahoze ari Rukumbi. Byarabishe Ntabwo kuri wumva ko ari YouTube. Oya, biteye ubwoba, ariko igihari ko ni kimwe. Ubundi hariya havugirwa ibintu biyunguruye, sinzi. Hari kera. Wowe wabiturusha. Hari kera. Ntabwo warusha imbaraga, uko byamera kose bigomba gusubira mu murongo, niba harabayeho gutana. Bidasubiyemo se Niba harabayeho ntikizakorwa. gutana, eh? Bidasubiyemo se bizagenda? Uko byagenda kose, jyewe Ariwo murongo. sinjija ibyo abandi bakora. Bafite amakuru yabo, bafite n'aho bayakura Ikibazo ni uko n'uburyo bayavuga. Muvunyi Icyo njye mvuga ni uko Muvunyi ya complaininze, sibyo? Ntabwo bisanzwe. Kandi umuntu wabimbwiye aba hafi, yarabizi Muvunyi ukuntu ko yababaye Muvunyi cyane. avugwa kenshi. Muvunyi hano turamuvuga, ntituvuga se? Ntitumuvuga kenshi n'amaradiyo ntamuvuga. Ibyo ni Hari bisa. akumva yahagurutse arekarama, aho nanjye nikanzemo. Urumva icyo bivuze ni iki? Ni nk'ibyo byamushimire nyine. Niba twamuvuzeho ni nk'ibyo, ni kimwe na Muvunyi. Niba twavuze kuri Mushimire ntagire ibyo yishimira. Hari uburyo nyine bigomba bizahoraho, hari uburyo Mushimire niba bizira kiramuzo bica. Cyamubabaje, musabye imbabazi imbere y'Abanyarwanda. Shimira, abizi ndakwemera. Gusaba imbabazi imbere Uzahora y'Abanyarwanda. umwemera. Niba aricyo nakuvuzeho cyakwabaje rwose, ugenda ukureho ikirego. Uzimusabe Rwose nkawe. tuganire. Nka wowe Nkanjye. wenyine. Pana mu izina Nkanjye. rya radiyo. Njye nkanjye. Wowe nyine. Kuko njyewe ngira agato nkakarinda uruguma karenzi. N'ubundi we Ibyo nyuramo buri ntiyakureze. munsi, ibyo nyuramo buri munsi ngo Ntiyakureze wowe. We. Ntabwo yakureze. Hano bari Amakuru bane. udafite. Oya, ntabwo yakureze. Ah, kanyagwe. Ntabwo yakureze. Bane se twari bangaye mu kiganiro? Twari bangaye mu kiganiro? Wasanga ari nanjye gusa. Ntabwo yakureze. Dukina. Ntabwo yakureze. Abakina Sezeri sha. Mushimire rwose. Ariko Ikirego. Mushimire ntabwo mbyibuka neza. Yavuzweho iki se cyatuma ajya kurega? Aya, mushimire se aricyo kirego kirahari. Ah, Cyo kirahari. menya byaratewe na Izo ni operasiyo ya scam, Sagabe. ntabwo izo ni Hari ibintu scam. bitaba muri siporo. Izo ni scam. Siporo ni urukundo. Ahubwo iyo habayeho no gutana. Tugaruke muri Piara. Iyo habayeho gutana, abantu Mushimire barahura bakaganira. arurega uyu munsi akaba afite nk'imyaka 5 Mageragere kubera ibintu akora. Ese ko Uko bingana. yagukubise ukaberereka, we ntiyakaberereka? Ntabwo ndakubwiza ukuri, Mushimire, reka nceceke, ariko ntabwo yankubise, ariko Mushimire Yagukubise agira amanyanga. Yagukubise umugeri Nari wo muri ndi kumwe na abo perezida, nari ndi kumwe na perezida wa Kiyovu, uyu wahoze ari perezida general. General. Duhagaze turi velvet, twicaye, nabwo twe duhagaze ahantu. Baraje kubita umugeri. Yanturutse inyuma ntanamubonye, ankubita umugeri. Ndeba Mushimire atera umugeri utagarukira hano, ndamureba gutya. Ari sérieux se? Ah, ni munini, ni umusore. Njye barambwiye ngo velvet nyine, kuko urabona ni munini ngo yari ahuzuye. Ikosi nakoze inyuma na Mushimire mu minota 2 yonyine nkaba nshyize hasi, nkaba nkubuye ibintu. Pierre yarambwiye ati mbabarira. Yagukumbaye. Yarambwiye ati umutasi, yarambwiye Pierre Hano umusore, Velvet bro, hano yarambwiye ngo umusore, bro. yarambwiye ati mbabarira ndakwinginze, ariko usibye ko tuba mu gihugu cyiza, nzi neza kuko zikoze, ariko ibyo naramubabariye. Njye sinajya kumurega Mushimire, ariko ibyo avuga ngo nese ubundi yarega ngo bigende bite? Hari icyaha Yarega, tuba afite bakoze? uburenganzira. Hari icyaha se cyavugiyemo hano? Anyways, We niba ufite ubwoba, musaba imbabazi mu ndafite gikari bwinshi, nk'uko ubwo ajya rero kwandikira mukaganira. Ubwo niba ahubwo se kuki atakubwiye ko yakureze? Ah, ntabwo yabimva se, yabimbwira niwe ugomba kubimbwira se. Reka twikomereze Anyways, n'andi makuru. Twari turi muri APR ubundi. By the way, twagombaga kubwira abantu ko Njye ntacyo nzi cyavugiwe aha. Iki? Yaba bwite, yaba n'undi wese wavuze Mushimire, ntacyo nzi kigize icyaha cyavugiwe aha. Ariko niba we yumva harimo icyaha, Urakoze kundema agati. nagenda arega, tuzabura. Ibyo byamushimira agaciro Ubu we. Niba muri siporo umuco Niyicarane na Rastamani kutamubisangira umuceri, bitangire utuntu tuduscript turi aho, bajye gutera ubwoba abandi bantu batari uratera ubwoba Mushimire kweli. Mu myaka mwamazemo nta muco wo kurega ubaho, wo kurega. Ageze Abo Muvunyi ni ba bantu iyo yirirwa akegeta Muvunyi ngo ni umukene, ngo ni iki, ko Njye ataramurega. namubwiye yirirwa tukabana agira gute? Bakarenze ngo bigeze gucanira retired. Rikari yabaye igiti, rikari yarumye, yabaye ibuye. Ku gisimenti. Bakarenzi bashyize ku gikarango retired, arimo kubumva ari mu Ari mu modoka. Uwo muco wo kurega rero aho niho ziri. Retired naramukarabye. Noneho- Ngeze ku kazi mu gitondo duhura avuye kwa Barore, yavuye kundega. Ko atakunda kurega. Ariko ko yarandeze. Yaramureze. Nabajije Patrick, namenye nabaze niba wamugira inama yo kujya kundega, namubajije, ambwira ati ntabwo nari nzi ko yakureze pe. Duhura avuyeyo ngo namukarabye, ngo namukarabye kuri YouTube. Yaravuga ngo wankarabye, ngo ubwo wavuze ngo ndi umwanda. Ibyo yandegaga. Bakarenze rero ngo bashyize ku gikarango retired, abumva ari mu modoka, umuntu aramuhamagara. Retired ari kumwe n'abandi bantu muri V8, ngo wumvise ngo ibintu bakuvuze, ngo njyewe ni umunyamategeko, ngo naguhagararira, agenda ubarege. Ngo ibi ngo twabafungisha. Ngo araseka, twabafungisha ibi n'ibi, ibi n'ibi, araseka. Kandi uwo nawe wamuhamagaye nawe yari umuyobozi w'ikipe yindi. Abayobozi b'ikipe Abwira yindi. Aramubwira ati sinshobora kujya Kayire wa muntu. sinshobora kujya Mbese mwabikoraga ku zenyu? Mu nkiko ngo ndarega abantu. Ngo wansesenguye. Abo nibo abantu b'indimi ebyiri. Erega abantu bajya bamenya ko B'indimi ebyiri, arimo Amen. koshya retired. Ibyo dukora twarabyize, tuzi ibigize icyaha. Niyo mpamvu imyaka 18 ishize ntawe uraturega. Tuzi ibyo tuba tuvuga. N'utarabyize afite iyo experience, azi ngo iki kirazira. Ntitwinjira mu buzima bw'abantu bwite, tuvuga ibyo mu mupira. Niba uri mu ikipe, usesengura imiyoborere yawe. Ntawe uri bugutuke, ntawe uri bukwinjirire mu buzima busanzwe. Ngo bibasiye umuntu, Winjira ngo bamututse Nta, ibyo ntibibaho. bakabikomeza, ariko Ibindi ubwo.